Nyagasani Yesu nabane namwe. Nawe kandi muhorane. Amagambo yo mu ivanjiri ntagatifu ko yanditswe na Matayo. Muri icyo gihe Yesu aciye rubanda iyi migani ati, ingoma y'ijuru imeze nk'ikintu cy'agaciro gakomeye gihishe mu murima. Umuntu yakiguyeho yongera kugihisha, akagenda yishimye, agatanga ibyo atunze byose akagura uwo murima. Byongeye kandi, ingoma y'ijuru imeze nk'umucuruzi washakaga isaro, amasaro meza. Yabona isaro rimwe ry'agaciro kanini, akagenda akagurisha ibyo atunze byose maze akarigura. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Uragasingizwa Kristo. Bavandimwe, mu ivanjiri turimo kuzirikana, Yesu akomeje kutubwira iby'ingoma y'ijuru mu bigereranyo. Mu migani ibiri migufi cyane, twumvise ko uyu munsi agereranya ingoma y'ijuru, ayigereranya n'ikintu cy'agaciro gakomeye. Ikintu cy'agaciro gakomeye gihishe mu murima, cyangwa se isaro ry'agaciro gakomeye umuntu yahuye naryo mu bucuruzi bwe, akaza kugera ku isaro rikomeye ry'agaciro gakomeye. Isaro rituma umuntu agurisha ibyo yari atunze byose, umuntu arekura ubukungu bwose yari afite kugira ngo aritunge. Ikintu cy'agaciro gakomeye umuntu tuma agurisha ibindi byose akagura umurima icyo kintu kirimo. Ni uburyo bwo kutubwira ingoma y'ijuru. Uwahishuriwe n'ibanga ry'ingoma y'ijuru, ibindi byose abibaho ahereye ku ngoma y'ijuru. Abibaho ahereye ku ngoma y'ijuru. Uwavumbuye iryo banga, ingoma y'ijuru niyo yicyerekeza ubuzima bwe bwose, imibereho ye, ibikorwa bye, imishinga ye, ibyo ateganya byose abiteganya ahereye ku ngoma y'ijuru. Nicyo umuntu yavuga ko ibyo bindi umuntu afite bibereyeho kugira ngo bimugeze kuri iyo ngoma y'ijuru, kugira ngo yimugezeho, kugira ngo bituma yigeraho. Hanyuma rero ubwo ibyo umuntu yaba afite byose bitatuma agera kuri iyo ngoma y'ijuru, cyangwa se byamubuza kuyigeraho, ibyo ngibyo ni amanjwe. Mutagatifu Inyasi wa Loyola tuzirikana uyu munsi ni utubwira ati, umuntu yaremewe gusingiza Imana, kuyiha icyubahiro kiyikwiye no kuyikorera. Ibindi byose byaremwe bibereyeho gufasha umuntu kugera kuri icyo ngicyo nyine yaremewe, no kubihigika igihe bitamufasha kugera ku cyo yaremewe. Umuntu yaremewe gusingiza Imana, kuyiha icyubahiro kiyikwiye no kuyikorera. Ibindi biriho byose byaremwe kugira ngo bimufashe kugera kuri icyo yaremewe. Bityo rero umuhamagaro we ni ukubikoresha byose ku buryo bimufasha kuri icyo yaremewe, ni ukuvuga gusingiza Imana, kuyiha icyubahiro kiyikwiye no kuyikorera. Hanyuma ibimubuza kugera kuri icyo yaremewe akaba ahamagariwe kubihigika. Nicyo rero tumwigiraho uyu munsi, nicyo twamureberaho gikomeye,
ibindi byose bikwiye kubakirwaho. Ariko ntabwo ari buri gihe inzira y'igihogere, ntabwo ari buri gihe ibintu byoroshye cyane, kuko twabyumvise umuhanuzi Yeremiya mu isomo rya mbere yatowe n'Imana kuyibera umuhanuzi, ariko aratotezwa agira igihe yumva ko aremerewe cyane, yumva ko ubutumwa Imana yamuhamagariye bumuremereye cyane. Natwe rero guhitamo iyo ngoma y'ijuru no gukoresha ibindi byose ku buryo byadufasha kuyegera, kwegera Imana, hari ubwo biba umutwaro uremereye cyane, hari ubwo bituremerera, hari ubwo tugira iyo krize natwe. Icy'ingenzi rero ni ukuzirikana ko Imana y'indahemuka iduhamagara, ko iri kumwe natwe, ko itazadutererana kubera ko ari yo duhamagariye iyo nzira. Dusabirane rero kugira ngo bavandimwe mu muhamagaro wacu tujye tuzirikana ko ingoma y'ijuru twahamagariwe ari isaro ry'agaciro gakomeye, ari ikintu cy'agaciro gakomeye, bityo ibindi byose dutunze, ibindi byose biriho bidufashe kuyigeraho. Ibitadufasha kuyigeraho tusaba ingabire n'ubutwari bwo kubihigika ku ruhande.